Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe bene data bari mu rusengero ndabasuhuje hanyuma nabazo ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tudatinze tugiye kumva ijambo ry'Imana Imana impaye ijambo n'ubundi rigiye gufasha imitima yacu tubona mu butumwa bwiza kuganditswe na Yohana igice cya 14 guhera ku murongo wa mbere kugeza ku wa gatatu gusa kadusome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo ntimuhagarike imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere mu rugo rwa data harimo amazu menshi iyaba adaharimba mbabwiye kuko ngiye kubategurira hanyu kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu nzagaruka bajyane iwanjye ngo aho ndi namwe muzabeyo iryo jambo ry'Imana tugiye kuganiraho muri aka kanya amagambo makeya ariko afite imbaraga afite ubusobanuro bukomeye cyane Imana imishuriye tugiye kumva muri aka kanya icyambere ni uko umutwe w'amagambo uvuga ngo Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo ni ijambo rikomeye cyane ariko aho Imana impaye cyane ngiye kuvugaho ni hariya avuga ngo mu rugo rwa data hanyuma ahandi avuga ngo nzagaruka mbajyane iwanjye niyo magambo tugiye kuvuga muri aka kanya aya magambo Yesu yavuze ayabwira abigishwa be bari mu gihe abigishwa bari mu gihe kigoye bari mu gihe Yesu agiye gufatwa akabambwa Yesu bari bamaze imyaka irenga itatu bari kumwe nawe kandi bibwiraga yuko bazagumana cyane cyane ko bari bamaze guhishurirwa ko ari umwana w'Imana bumvaga mbese ko ibintu byagiye mu buryo ko bari kumwe n'umwana w'Imana kandi ko bamutegerejeho ibintu bikomeye byiza mbese bakumva ubuzima bwabo bufite ubwishingizi ari bijyanye n'umutekano ari n'ibijyanye n'ubutunzi ari n'ibijyanye n'icyubahiro bumvaga barashubijwe kandi koko bari barashubijwe ariko ahangaha Yesu amaze kubahishurira yuko mu gihe kitarambiranye ari bufatwe hanyuma bakanamwica babo banjye nyine ibyo ngibyo byatumye imitima y'abigishwa be ihungabana cyane bagira ikibazo gikomeye cyo kumva ukuntu ibintu bigiye guhinduka mu kanya gato gutyo bumva bacitse intege bumva mu mitima yabo mbese baragabonyikiwe bumva hari ikintu kibaye kibahungabanyije ugereranyije n'ukuntu bari bibereyeho na Yesu wabo bumva ari comfortable bumva barahisemo neza bumva ko ahubwo babije abandi ndetse rwose kwibera mu buzima guhitamo neza bakaba bari kumwe n'umwana w'Imana ariko ahangaha babona ibintu bigiye guhinduka noneho Yesu abona imitima yabo yahungabanye Yesu abona abigishwa be ko bahungabanye Yesu abona yuko abigishwa be batangiye guta icyizere no kugabanyikirwa mu gukomera mu mitima yabo mu byo bizeye Yesu arababwira ati ntimuhagarike imitima yanyu Yesu ashimwe ntimuhagarike imitima yanyu mwizere Imana hano banditse ngo
mwizera Imana nanjye munyizera ariko muri Bibiliya zimwe na zimwe mu Kigereki bagiye bandika ngo mwizera Imana nanjye munyizera mu by'ukuri muri kiriya gihe nubwo abigishwa ba Yesu muzi ko Petero yavuze ati uri umwana w'Imana isumba byose urumva ko yari amaze gusobanukirwa nyine ko Yesu ari umwana w'Imana ariko bari bagifite ikintu kimwe n'abandi bose b'icyo gihe b'Abayuda bumvaga ko bakwizera data wa twese uri mu ijuru nyine na kwese akunda kubi na kwese yabigisha ati nimujya musenga mujye muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru kuko yazi ko aho ngaho nta kibazo bahafite aho ikibazo yazi ko bagifite kuri we Yesu nyine ubwo none Yesu avuga ati nimuhagarika imitima yanyu mwizera Imana ndabizi mwizera Imana nanjye munyizere amena mwizera Imana nanjye munyizere ubundi miningi irebye ushatse wabijyana aho ngaho nta kibitwaye Yesu aravuga ati ndabizi bizera data wa twese bizera Imana ariko noneho nimuhagarika imitima yanyu mwizera Imana nanjye munyizere mu rugo rwa data ariho nongeye kuvuga cyane niho Imana imishuriye ijambo ngiye kuvugaho uyu mwanya mu rugo rwa data harimo amazu menshi mu rugo rwa data harimo amazu menshi data wa twese uri mu ijuru mu rugo rwa data aho mu ijuru hari amazu menshi mu rugo rwa data hari amazu menshi ahagije ku buryo buri wese azabona inzu ntimuhagarike imitima yanyu mwizere Imana mwizere Imana mwizere Imana ariko nanjye munyizere mu rugo rwa data harimo amazu menshi yaba atarahari mba mbibabwiye ariko noneho umenye ko mu rugo rwa data harimo amazu menshi ubwo mbibabwiye mu byizere gutyo niko bimeze ubwo ngiye kubategurira hanyu mu yandi magambo ni ukuvuga ngo buri wese azabona inzu ye nta kibazo cyo kubyigana mu mazu nta kibazo cyo kubyigana mu cyumba kimwe nta kibazo cyo gukodesha nta kibazo cyo gusohorwa mu nzu nta kibazo cyo kubura ubukode bw'inzu nta kibazo cyo kubura huba nta kibazo mu rugo rwa data harimo amazu menshi buri wese azasanga yarateguriwe inzu ye nziza cyane n'ubusitani n'ibigenewe inzu byose mu rugo rwa data harimo amazu menshi harimo byose harimo umuntu wese azumva ashubijwe kuko hari amazu ahagije ku buryo umuntu wese azasanga afite ahagomba kuba heza hamukwiriye hatunganye hateguwe ijambo rindi rero Yesu yampaye aza kongera kuri iki ngiki ko kuba mu rugo rwa data kuvuga mu rugo rwa data harimo amazu menshi Yesu yavuze ijambo yenda abantu badakunda kwitaho cyane aravuga ati nzagaruka mbajyane iwanjye reka nibyo mesome uko byanditse mu byumve neza mu rugo rwa data harimo amazu menshi iyaba adahari mbabwiye kuko ngiye kubategurira hanyu kandi uwo ngiye kubategurira hanyu nzagaruka mbajyane iwanjye iri jambo narisomye ndavuga ni Imana yanjye abantu batemera Yesu bafite ibyago cyane abantu bapinga Yesu abantu bahakana Yesu abantu basuzugura Yesu bafite akaga bafite ibyago bafite amaherezo mabi y'imibereho yabo aha Yesu yaciye amarenga Yesu yavuze ati nigezera no kuri n'ubugingo hanyuma akomeje muzi avuga ngo mu rugo rwa data harimo amazu menshi kuko yavugaga ati kuri data nta kibazo bahafite reka maze mbabwire mu rugo rwa data bamenye ko ahantu mu rugo rwa data hari amazu menshi aho nta kibazo bahafite babanze bishimire ko mu rugo rwa data hari amazu menshi mu rugo rwa data bishimire ko buri wese azabonamwo inzu ye mu rugo rwa data bumve ko amazu ahari ahagije azaba ahagije ku bantu bose bageze mu ijuru ariko noneho hepfo ashyiramo ko akajambo kameze gatya kandi gakomeye ngo ubwo rero ubwo ngiye kubategurira hanyu nzagaruka ariko mbajyane hehe mbajyane iwanjye mu yandi magambo ni ukuvuga ngo mu rugo rwa data ni kwa Yesu mu rugo rwa data iwanjye ushatse bavuga ngo nzagaruka mbajyane mu rugo rwa data cyangwa nzagaruka mbajyane iwanjye kuri Yesu ni kimwe
murugo rwa data ni wanje ngo ni Yesu uvuga nicyo kimwe Yesu yavuze ijambo rikomeye ahishura ukuntu ari imana mbese bakwiye kumwemera ati mwemera ati mwizera imana nanjye munyizere no kuvuga ngo iyo bamwari munzi ntimagumye kugenda ibibazo byinshi ariko noneho ngo mwizera imana nanjye munyizere imyumvire yanyu ishobora kuhita ari hejuru cyane ariko ziko mwizera imana nibura noneho nanjye munyizere mu rugo rwa data rero niho nzaza kubajyana ariko aho ngo mu rugo rwa data niho iwanjye nyine mu yandi magambo nitujya mu ijuru tuzaba tugiye kwa Yesu tuzaba tugiye iwanjye ngo ni Yesu uvuga nzagaruka mbajyane iwanjye aho yabanje kuvuga ngo mu rugo rwa data habaye iwe yabanje kuvuga ngo mu rugo rwa data hariyo amazu menshi ngiye kubategurira hanyuma mu rugo rwa data niho nzabajyana ariko noneho nzagaruka mbajyane iwanjye mu yandi magambo iwanjye mu rugo rwa data ni iwanjye cyangwa se iwanjye ni mu rugo rwa data ntabwo rero ushobora gutandukanya mu rugo rwa data no kwa Yesu kandi nase kavuga ngo nigiye nzira nuba mbese nibuze ubwenge rero ndi kubwira abantu cyane cyane bashidikanya kuri Yesu bashidikanya ku bumana bwa Yesu abantu bashidikanya ko Yesu ari Imana ahangaha Yesu yabivugiyemo kandi uburyo busobanutse mu buryo butomoye ko mu rugo rwa data ari iwe ko mu rugo rwa data ari kwa Yesu kandi abo Yesu azajyana iwe ari kwa data nyine azaba bajyanye mu yandi magambo mu rugo rwa data no kwa Yesu ni kimwe Yesu ntakabwiye ati nababwiye mu rugo rwa data ariko ni iwanjye nyine nibyo nicyo kimwe mu yandi magambo Yesu ni Imana mubyemere abashaka gukomeza kumupinga n'akazi kanyu dembe bivuze mu byumva nzi ko uzabyumva wese azaba byumvise nyine kandi bizagera kuri ibyo ndi kuvuga Yesu ni Imana mumwemere niba mushaka gukiza ubugingo bwanyu nimwemere Yesu ni Imana mu rugo rwa data ari nabango iwanjye nzabajyana mu rugo rwa data ngiye gutegura amazu menshi mu rugo rwa data ariyo rwose ariko ni iwanjye nyine mu rugo rwa data ari amazu menshi ariko nzagaruka mbajyane iwanjye urumva Yesu rero ntibamutandukanye na data Yesu ni Imana tujye gusenga Imana wowe utemera Yesu uyu mwanya iri jambo ni gukangura umenye ko mu rugo rwa data ari kwa Yesu ntabwo uzajya mu rugo rwa data utemera Yesu ntabwo bizakunda kuko Yesu niwe nzira niko umutwe w'amagambo uvuga hano nigiye nzira n'ukuri n'ubugingo kandi mu rugo rwa data niho hari ayo mazu kandi aho ni iwanjye niho nzagaruka mbajyane nzaza mbajyane iwanjye mu rugo rwa data nzaza mbajyane iwanjye mu rugo rwa data ni iwanjye kandi nigiye nzira njyenyine nta yindi dusenga Imana mwami zi tugushimiye ijambo ryawe abafite amatwi bakwiye kumva ko mu rugo rwa data ari iwawe kuko arabivuze bagakiza ubugingo bwabo bakwemera ko niwe nzira yonyine byabaje mu izina rya Yesu amen Yesu niwe nshuti yacu ni utwikorerera imibabaro